umukobwa Aline n'umusore Patrick bahuye bwa mbere gusa bahujwe n'ibyago. None se ubu ndakwishyura amafaranga nkuye kwayo nari mfite uriya musore yatwaye. Ibyo byo ntubimbwire, aya mafaranga mba namaze kuyabarira yose. Uwo musore yahise akora mu ikofi yari afite akuramo inoti y'ibihumbi bibiri nuko ahereza uwo mumotari ayo mafaranga, maze aranamubwira ngo yajyane yose. Burya ngo agato kava kwiguye, umubano wabo wahise ufata intera. Sinabona aho mpera mvuga ibyambayeho, icyakora byatumye mpura n'inshuti nziza ndabarahiye. Gusa nk'ibisanzwe bakidobya ntibabura. Mu buzima bwa Patrick harimo undi mukobwa witwa Divine. Ariko Patrick, ubwo urumva Divine yabuzwa n'iki kuza kukureba? Uriya mwana mwakuriye hamwe kandi n'imiryango yahoze ari inshuti z'akadasohoka. Aba ashaka ko muganira mwana we. Aline na Patrick ariko biyemeje kurwana urugamba. Umutima wanjye, ibitekerezo byanjye ndetse nanjye wese turifuza kukubwira ko tugukunda. Patrick, babwira uti mwakunze ubakunda kandi uzahora ubakunda. Aline ariko uko iminsi yashiraga niko yaterwaga ubwoba gusa akomeza gushikama. Mbisubiremo Patrick, undi mukobwa utari Divine ubwo ushaka uzamujyana. Patrick nawe kandi yakoraga uko ashoboye ngo arwanire urukundo. Mbere y'uko nkomeza, ndagira ngo mbamurikire umwari nkunda kandi nahaye umutima wanjye wose. Yitwa Aline. Imiryango ya Patrick na Divine ariko ntiyacitse intege mu bugome. Wowe uzagerageza uryamane n'uriya mukobwa bucyo bukwe buba, ibindi nitwe tuzabyikorera. Gusa iteka urukundo ruratsinda. Aline Patrick baje kubana, Aline aranatwita. Ariko ingorane zo ntizishira kuko na nyuma yo kubana kwa Patrick na Aline, abanzi bakomeje imigambi. Umva ahubwo nanakubwira niba uzi ubwenge, tandukana n'uyu mugore hakiri kare, hatatazanamutera inda gutandukana bikazagorana, kuko uretse n'ibyo simpamya ko n'umwana muzabyara ntazigera amukunda. Ibizakurikira ibi ni muri season ya kabiri y'ikiguzi cy'umunezero. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.